Amashusho y'uyu mugabo wari wicaye inyuma ya Donald Trump nayo ari guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga. Ni amashusho ari gukwirakwira agaragaza umugabo wari wicaye inyuma ya Trump ari gukora ibintu abantu benshi bavuze bati: "Ibi bintu koko uyu muntu yabitekereje ate? Yatekereje kubikora gute?" So ni ukuvuga ngo Donald Trump yari yasuye leta ya Georgia mu gace bita Marietta, aho yari yagiye kuganira na bamwe mu bantu baho, abenshi biganjemo urubyiruko. Yari yafashe ijambo rero n'umwanya uhagije ari kuvuga, yongera kwihanangiriza igihugu cya Iran, aho yavugaga ko ari leta y'abisilamu, akomeza avuga ati leta nyine, yavuze byinshi ku bijyanye no kuyihanangiriza. Hanyuma inyuma ye hari abantu benshi ariko biganjemo urubyiruko. Abo bantu bari bari inyuma, wabonaga harimo abakobwa bakiri bato, abahungu bakiri bato. Abo ngabo nibo bari bari gukurikirana ijambo Donald Trump ari kuvuga, ndetse n'abari bari imbere ye, kuko bari bari ahantu hanini. Hari harimo umusore umwe rero wasaga naho ateganye nawe, ariko ari ku ruhande gato ku buryo kamera yabashaga kuba yamufata. Uwo musore uburyo yari ameze yiganaga ibyo Trump yakoraga, haba mu mivugire, haba mu kuzunguza ukuboko, uko yajyanaga ukuboko, uko yakugaruraga, uko ahengeka umusaya, uko avuga, uko yunama, byose yabyiganaga. Kandi uko nguko yabyiganaga niko kamera zari zimuriho, ntabwo zari zigeze zimusiga, zari zimuriho. Kamera zikajya kuri Trump, zikongera zikajya kuri uwo mugabo wari uri kugenda umwigana. Kandi rwose ni ibintu byakozwe mu buryo bunatunguranye, ntabwo ari ibintu byateguwe wenda ngo bavuge ngo bari bateguye umuntu uraza gukora akantu nka kariya, ahubwo uwo musore we yabyitekereje ahita atangira kubikora, kamera ziramufata. Byatangaje bamwe mu rubyiruko bari bari ahangaha, byatangaje ndetse n'ababibonye bose ku mbuga nkoranyambaga, bari kuvuga bati: "Uyu musore rwose nawe aratwemeje, umusore udatinya kwigana perezida uko yiboneye bari ahantu nk'aha ngaha, nibura ngo anavuga ati ntago namwigana bitankoraho kuko ari umuntu ukomeye, yabikoze rwose." Ibyo ngibyo nibyo abantu bari kuvuga, bibaza bati muri Amerika hajya haba udukoryo tumwe na tumwe tugenda dushimisha abantu, kandi ukabona rwose nta n'ikibazo duteje. N'izo nkuru zigiye zihari ku mbuga nkoranyambaga. Reka mbashimire, tugiye kujya tubana hano gatanu ku kandi. Murakoze, nitwa Eric Radu. Of Iran, and I call.